mwiriwe abakunzi ba Junior TV show reka mbabwire ngo ni Simba ugarutse ndagira ngo nsuze wowe udukurikira umunsi kundi abashuti bacu cyangwa se abafatanya bikorwa bacu bari muri America muri Canada muri Asia muri Africa ndetse by'umwihariko abanyarwanda duhorana umunsi kundi ndagira ngo mubwire ko uyu ari umwaka wa 2024 uyu munsi rero ngarutse kugira ngo nganeze cyangwa nkubwire imvune z'abastar kugira ngo uje ubona ikintu kitwa omostar umenye imibereho yiwe cyangwa se umenye aho yahereye imva n'imvano kugira ngo abe yitwa star hari abantu babona umuntu ari umusa bakajya ngo ni ibintu biza akukanya cyangwa se ni ibintu umuntu avukana no Nichi numunu aharanira akavunika akigomwa akababara agasuzugurika agata gaciro ariko finally akaba ari wa muntu urimo kwitwa umostar hari abantu rero benshi babona umostar bakabona ari ikintu cyoroheje mu buzima umuntu yagezeho ariko ndagira ngo mubwire ko ari nzira ndende cyane kugira ngo yitwe iriya zina ry'amagambo ane star S-T-A-R Star Umustar Ndajya mubwire ko ari umuntu uvunika kuva mu itangiriro kuri ndagera mu iherezo ryiwe Reka rero mubwire wowe ukurikiye Junior TV show ntiwibagirwe ko nda subscribe share ndetse na comment Ndajya ngo uze gutanga comment kuri iki kiganiro kugira ngo tumenye niba twari turi kumwe cyangwa se uko wacumvise Mbibutse ko muri kumwe na Simba kuri Junior TV show always amakuru meza akugereraho igihe sobanukirwa ibivugwa mu binyamakuru sobanukirwa ibivugwa hirya no hino ku Mustar niumva umustar ese wowe wumva iki umustar n'umuntu uzwi cyangwa se ukurikirwa n'abantu benshi akarangwa n'amafaranga menshi ese wowe wumva ushobora kubigeraho gute ese ubifata gute ese umva ari ikintu ushobora kuba kuri uyu munsi bigakunda komezanya nanjye rero ukanda subscribe unatanga comment mu kiganiro imibereho cyangwa se kuba umustar n'ibintu kibisaba iki ndajya ngo nkubwire indoto y'umuntu igomba kugera ku ntsinzi uko byagenda kose iyo ufite indoto cyangwa ikifuzo byanze bikunze uba ugomba kuzakigeraho cya kintu ndajya ngo mubwire nawe kuri uyu munsi wa none ufate agakane kawe cyangwa se ufate agenda yawe wandikemo ngo I want to be ubyandike numara kubyandika ukimara kubyandika ukora icyo bita structure urugendo rw'icyo kintu kugira ngo uzakigereho kuva ku itangiriro kugera ku iherezo ndajya ngo mubwire n'udakora ibyo bintu nabwo uzagera ku ndoto zawe ariko nubyandiko kavuga ngo ndashaka kuba uyu kandi ngomba kubigeraho nciye muri izi nzira uko byagenda kose ngomba kubiharanira kugira ngo nzagere kuri iki kintu mbibuse ko ari Simba muri iki kiganiro ndagira ngo dukomezanye kugira ngo duhahane ibitekerezo uraza komeza kugenda ubyandika muri comment utubwira uko umeze ndagira ngo usobanukirwe umustar uwariwe unasobanukirwe umustar uburyo abaho ndajya ngo mubwire ko ari ishuri nk'irindi akaba akazi nka kandi uharanira kuzagera kuri successful muri icyo kintu uko umunyamakuru aba umunyamakuru akabiharanira akabigeraho uko minister aharanira kuba minister akabigeraho uko umwinjiniyer aharanira kuzaba uko umuntu aharanira gukora indege n'ibindi nako n'umustar aharanira kuba umustar umustar agomba kuba ari umunyabwenge Umustar agomba kuba agomba gukonvisinga abantu. Umustar agomba kuba ari wa muntu uvuga rikijyana. Umustar agomba kuba ari wa muntu ba popular ahana nyuze hose akabazwe. Umustar agomba kuba ari wa wundi buri muntu wese yiyumvamo cyangwa se akunda. Kuba umustar rero ndaguhereza ingero nke z'abantu bagiye baba abastar hano hanze. Duhere mujya mwumva ijambo ngo imfune y'umuhanzi
imvune y'umuhanzi iva niyihe mpamvu abantu bakomeje gukoresha iyi mvugo. Ako ndajya ngo kuba umustar umuntu wa mbere ukomeye bigira mu ruhare n'umunyamakuru. Niyo mpamvu wowe munyamakuru udakwiye gupfobya cyangwa kutumva cyangwa kudaha agaciro wa muntu guhamagaye agusaba ko wamufasha ikintu runaka. Niko kazi ushinzwe, ni nayo industry irimo, ubugomba kuba igitekerezo cyangwa icyifuzo cy'umukiriya. Uriya niwe wirirwa ureba buri kintu cyose wa postings, yaba kuri radio, yaba ari kuri televiziyo, yaba ari ku mbuga za murandasi. Ikintu ushyizeho cyose wa muntu ni ugipromotinga. Niyo mpamvu ari wo muntu ugomba kuboha mu buzima. Kuri social media abantu bubaho cyane kubera ko nibo batugira abo turi bo kuri uyu munsi wa none. Ndajya ngo urugero rutoya, iyo umuntu ashaka kuba umuhanzi arabiharanira kuva mu buto bwe kugeza abaye we. Ndajya ngo nkubwire umuhanzi, iyo ushaka kuba umuhanzi utangira nta mafaranga ufite, gusa ugatangira n'ibitekerezo, ugatangira ushakisha udufaranga kuri pocket money yabaguha ugiye ku ishuri, ukemera nturye n'iryo rindazi ariko ukakomeza kubika twa dufaranga kugira ngo ubashe kujya kuri coding, ukaba wa muntu wirirwa ku maradiyo agiye atandukanye wicaye ku gatebe ugira ngo bamwe mu banyamakuru bakurebe, bamwe mu banyamakuru bageze cyifuzo cyawe cyo kuba bakina imwe muri audio yawe atari na video kuri televiziyo cyangwa kuri radio kugira ngo ubashe kuba wamenyekanye w'umustar. Kuba umustar utangira nta rukweto ufite, ugatangira nta panara yo kwambara ufite, ugatangira na nk'uko nabibabwiye igitekerezo, ugatangira nta mafaranga ufite, ugatangira uri kuri zero. Ariko ambition yawe cyangwa se kubana n'abantu cyangwa se uko urimo gukurikiza structure wanditse, intego nuko ubuzagera kucyo wifuje kuba cyo. Ndajya ngo nkubwire ngo habaho kuvunika mu buryo budasanzwe kuri wa muntu ushaka kuba wa wundi umustar. Bidavuna niba ugenda ukicara ku muryango w'ikinyamakuru cyangwa se wa radio runaka, abantu bose bakaza baguca wagize isoni zo kubwira umunyamakuru icyo wamushakiraga, cyangwa wamuhamagara akakubwira ko nta mwanya afite, cyangwa yaguca kuri reception akakwereka ko nta gahunda yawe mufitanye, ugataha ukabikora umunsi wa mbere, ukabikora wa kabiri, ukabikora ukwezi, ukabikora umwaka wa mbere ugacaho, ukabikora wa kabiri ugacaho, uwa gatatu, wa kane ndetse n'uwa gatanu. Mu by'ukuri nta n'igiceri wigeze utunga. Uwaguhaye igihumbi cyo kugura amayinite, uwaguhaye 500 y'itike kugira ngo ugere hahandi, uwaguhaye 2, uwaguhaye 3, mu by'ukuri ukamara igihe kingana gityo ariko utarimo kubona ugera kuri ya ndoto yawe kuba umustar. Ariko buhoro buhoro muri urwo rugendo ugakomeza guca muri urwo buzima, ukababara, ukabwirirwa, ukava mu rugo mu gitondo kandi bari buteke wakagombye kuburiyo ukarya, ukagenda umunsi wose urimo ushakisha kanaka umwe mu babaye basitari kugira ngo abashe kuba yagushyigikira nawe ugere ku ndoto zawe, nabyo ukabikora umwaka urenze umwe, ariko ugakomeza kubona utarimo kugera kuri successful ikintu urimo kwifuza. Kugera ku ntsinzi biragora, ako kugera ku ntsinzi ni intego. Iyo ufite intego byanze bikunze intsinzi uyigeraho, ariko ufite intsinzi nta ntego ntabwo bishoboka. Kuba umustar bisaba kwihangana. Kuba umustar bisaba gukoresha zero ufite. Kuba umustar bisaba kuba umuntu uca bugufi. Kuba umustar bisaba kwigomwa ndetse hakabamo no kwicisha injara ijana ku ijana. Ndabyibuka neza umuntu azinduka mu gitondo agafata amayinite y'ijana agahamagara umuntu w'inyamirambo ari Remera akamusaba randevo, rimwe akayimwima ubundi akayimuha, agafata urugendo rw'amaguru kuva Remera kugera inyamirambo akirwa kuri studio yiwe ariko akahafata nabonanye nawe, agasohoka yinjira mu modoka ye akabaragiye, agatahana agahinda umunaniro n'amarira. Mu by'ukuri ibyo afite cyangwa ibyo ashaka kugeza ku bantu birumvikana, biranafatika, yewe byanakundwa, yanagera no ku ntego ye vuba, ariko ni inzira y'umubabaro.
n'inzira y'agahinda, n'inzira yo kwihangana kugera ku ntsinzi. Ijambo Mustar ni ijambo rifuna. Wowe rero ukomeje gukurikira Junior TV Show, ngende Simba, ndagusaba kura subscribe ndetse na ukore na nicyo bita notification kugira ngo ubashe kwikira ibiganiro byacu umunsi kuwundi mu gihe twabya prodinze kuri YouTube channel Junior TV Show. Wowe ushaka ku Mustar, wowe ubona umustar, nitubona umustar tujye tumwubaha tumukurira ingofero, nitubona umustar tujye tumenya neza dusobanukirwe neza inzira Simba yakugejejeho y'umusaraba y'umuntu yanyuze kugira ngo abe umustar. Umustar ushaka kuba we utangira usuzuguritse ku rwego ruri hejuru, ari we muntu wa mbere uciriritse kandi usuzuguritse ako finale, ubumwe mu banyacyubahiro, ukaba umwe mu bakenerwa na rubanda, ukaba umwe mu bakenerwa n'umutegetsi wari wese, ukaba umwe mu bakomeye ku isi. Izina ryawe rikavugwa rikogera hose kugeza aho na wicara ukavuga wow, ibyo nakoze byabyaye umusaruro kandi byageze ku ntego. Umustar rero ni izina rikomeye cyane, nubwo hari abarikoresha ku bintu bitari ngombwa cyangwa se bakarikoresha aho ritagomba gukoreshwa. Umustar aba ari umuntu uzwi, aba ari umuntu ukomeye, aba ari umuntu ufite amafaranga, aba ari umuntu ubona nawe ukavuga this is star. Ariko urugendo rwabo nabwo ruba rworoshye habe na gatoya. Reka tugaruke gatoya noneho nyuma yo kuba umustar, nanone urugendo rw'ibibazo ruba rukomeje. Umustar kubera ko abarebwa na kamera nyinshi hirya no hino, abaho mu buzima bukomeye cyane, akabaho muri condition ikomeye itabaho idashobora kubamwo n'umuntu wari we wese. Umustar ntashobora kurya ikintu icyo ari cyo cyose. Umustar ntashobora kurira ahantu hariho hose. Umustar ntashobora kunywera ahantu hariho hose. Umustar ntashobora guhagarara ahantu hariho hose. Umustar ntashobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose yifuza kigendanye n'amarangamutima ye, ahubwo ku busitari mu muyobora nibyo bintu abagomba gukora. Umustar akenera kuba yagenda kicarana n'abantu bari ku rwego rwo hasi baciriritse bagasangira. Umustar abashaka kugenda gusangira ikigori n'undi muntu wari wese uciriritse. Umustar abashaka kugenda kwicara hahantu abantu baciriritse banywera ngo ariho yicara, kuko n'ubuzima aba yarabayemo n'ubuzima zineza ijana ku ijana bumushimisha mu mibereho ye ya buri munsi. Ako kubera condition cyangwa kubera ijambo star bigatuma adashobora kuba yajya muri ibyo bintu byose, akabaho mu buzima bukomeye, akavugana n'ukomeye, akivuza kuvugana n'uworoheje ariko ntibimukundire. Ijambo star nubwo akeshi turiharanira tunarikunda, ariko ni ijambo rikomeye kandi rituma ubaho muri condition ikomeye. Ariko ntakundi icyo haraniye wakigezeho, ugomba kugendera muri condition yacyo. Umurera naka Mustar ngo dutangire tuvuge ngo uriya yaciye muri Illuminati, uriya yaciye amadaimoni niyo amufashije, uriya yaciye kuzimu, uriya yaciye no sobanukirwa inzira n'urugendo uwo muntu witwa Mustar kuri uyu munsi wa none yanyuzemo. Bibutse ngo nimwibagirwe gukanda subscribe share kugira ngo iki kiganiro kigere hirya no hino, buri muntu wese ubasha kucyumva yumve ko Simba aba yabashije kubagerera hirya no hino no kubacukumbura amakuru no kugira ngo musobanukirwe ijambo ryari ryo. Uyu munsi najeje gusobanura ijambo star. Ijambo star nubwo abantu benshi muri kunda, ariko ni ijambo rikomeye yaba ari ukurigeraho cyangwa niyo warigezeho condition ubamo cyangwa condition ubamo. Rero ndagira ngo nkubwire ngo ukurikira Junior TV Show ntukaje usiba gukurikira ibiganiro cyangwa se iki. Turimo dusoza rero ikiganiro cyacu, ndizera neza kusobanukiwe neza umustari uwariwe ni muntu ki. Ese kugira ngo umuntu abigereho aca muzihinzira, ese yabigezeho abaho muhiye condition. Wowe wari ukurikiye ibiganiro bya Junior TV Show ndagushimira cyane. Njyewe ni Simba ukomeza kubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye mbasobanurira bimwe mukeneye kumenya. Njye ndi umunyamakuru kandi umukozi wa buri muntu wese, ibyo nkora nzi neza ko mbikorera mwebwe. Kuva mbikorera mwebwe rero ndi umukozi wanyu, ni mwebwe mugiye nokombaho, ni mwebwe mumpemba, mwebwe mutuma nitwa Simba kuri uyu munsi wa none.
Reka rero mbashimire mbasaba gukora subscribe na share kuri iki kiganiro kugira ngo kigere ahantu hose. Nana gushimira wowe ubabanye nanjye umunsi kuwundi. Aba Desperators mwamukeneye kumenya amakuru menshi kubivugwa mu Rwanda. Ngibyo rero. Uyu munsi twavuze ku ijambo umustar turisobanura neza. Nizera ko buri muntu wese kugeza ubu abonye ishusho ko kugira ngo ugere ku kinaro kubiharanira. Nutekereze neza ko kwiga cyangwa se gukora ibindi bintu bya byose ari byo byonyine bivuna. N'ubustari ni ishuri kugira ngo ukigereho uba waraciye muri byinshi kandi uba warize byinshi. Rero n'umuntu nkunda uvunika n'umuntu uhura n'amasomo menshi nk'abandi bose. So mujye ageze kuri iryo zina star tujye tumufata n'umunyacyubahiro kandi tubimwubahire kandi tumucire bugufi kandi dukomeze kumuha inzira zo kudatezuka cyangwa se kugumana izina runaka. Izina Mustar iyo witwaye nabi birahinduka, ariko iyo witwaye neza izina Star urarigumana kugeza uvuye mu mubiri. Nyuma y'ugusobanukirwa neza ko ndi umuvandimwe wa buri muntu wese kuri iyi si dutuyemo, nyuma yo gusobanukirwa ko nyuma y'imibereho tubayeho kuri iyi si twitwa izina rimwe ko ari umurambo, nahisemo gukunda, mpitamo kubana na buri muntu wese, mpitamo kuba inshuti ya buri muntu wese, mpitamo kumenya ko mfite icyo mpfana n'umuntu wari wese uri ku isi. Urakoze rero wowe kuri iki biganiro bya Junior TV Show mwari muri kumwe na Simba nkushimira kandi nkubwira ngo ukomeze kugira ibihe byiza muri uyu mwaka wa 2024 kandi nkubwira ngo buri gihe ujye ukurikira ibiganiro byacu ukora subscribe kuri Junior TV Show ndetse unabikwira kwiza hirya no hino kugira ngo abantu bajye babasha gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Murakoze rero mwese mbaye mbashimiye ku bwitange bwanyu cyangwa se kuba mwamwafashe umwanya mugakurikira ibiganiro bya Junior TV Show mugezwaho na Simba. Mpabwira ngo Imana ikomeze kubana namwe kandi nanjye nzakomeza kubakorera ibyifuzo byanyu, niko kazi kanjye. Imana ibane namwe rero kandi ndabifuriza kuronga